Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio inkingi Brussels mu Bubiligi. Mfite rero umutumirwa natumiye mu kiganiro ni Justine Bahunga. Justine Bahunga muramumenyereye ni vice president wa kabiri w'ishyaka FDI inkingi, ariko Justine Bahunga akaba ari n'impuguke mu bintu byerekeranye ubanye n'amahanga, kuko yabaye mu diplomate, yabaye intumwa y'igihugu mu bihugu byinshi bya Afrika. Akaba rero agira ngo adusesengurire ibyerekeranye n'ubanye n'amahanga muri iyi minsi byo muri kariya karere k'iwacu. Justine Bahunga wiriwe? Wiriwe neza Gaspard. Nibutse ko Justine Bahunga ari hariya mu Bwongereza. Yee, Justine Bahunga rero ngo uhamagaye nk'umuntu w'inararibonye kandi w'impuguke mu byerekeranye n'imibanire y'ibihugu. Ejo bundi twabonye Museveni, Kagame, uriya Tshisekedi wo muri Congo ndetse na perezida wa Angola bahuriye muri Angola. Iyo nama yavuzweho byinshi ndetse inarangiye usanga Museveni ajya muri Tanzania, Kenyatta nawe ajya muri Tanzania ndetse na Museveni ajya mu Uganda. Mbese urabona hari urujya n'uruza rw'abaperezida. Ese we Bahunga nk'umuntu usesengura byaba bihishe iki? Iriya nama ya Angola yaba yarageze kuki? Urakoze cyane Gaspard, ndagushimiye ko wantumiye kandi teka ndagushima uko akazi ukora akagira akamaro bagenzi bacu n'abanyarwanda bwo twese hamwe. Nkaba rero uyu munsi ngira ngo tuvugane kuri ya bintu bya urwo rujya n'uruza muri za diplomasi, kugira ngo abayoboke bacu n'abanyarwanda bose bamenye ibirimo uko biri kugenda ibintu byifashe. Hari abandi babivuzeho mbere, ntabwo ari kugira ngo mbavuguruze ahubwo no kugira ngo mbuzuze. Nsanga hari ibintu twagira ngo tuvugane kuri iki kibazo. Ubwo rero nk'abashuhuje abatwumva n'abazatwumva iminsi izaza. Ikibazo rero wambajije wavuga uti se biriya nama yabereye Rwanda bite, ibona ute? Nk'uko twese twatubitegereje twatuzi ko bizagira akamaro kubera cyane cyane abanyarwanda banyarwanda cyane batuye ku mupaka bavuga bati wenda hazavamo yuko umupaka ufungurwa abantu bagasubira kujya guhaha. Uziko abantu bajya kwivurizayo, hari abana bigagayo babujijwe kujya gufata amadiplomo yabo, ababyeyi baratanze udufaranga twabo bayaririye bakimara. Ubwo rero hari n'ikindi kibitero by'abantu bajya gushimuta abantu mu Bugande babuza amahwemo impunzi z'abanyarwanda. Twatuzi ko ibyo bintu rwose bigiye kujya mu buryo byadushimishije byashimishije n'abantu benshi, ariko ndumva atari ko byagenze. Uko urebye ukuntu iyo nama yagenze wakwibaza koko niba icyo kintu cyarashobotse. Icya mbere hari ikintu navuga wenda kerekeye uko byari byifashe, abivuga ngo ibijya gushya birashyuha. Wabonye ukuntu Perezida Kagame bavuga ko inama yatangiye ari rusange, noneho bakaza kujya mu iherero bamazemo amasaha atatu. Ariko bigitangira wabonaga Perezida Kagame abandi bambaye biri sinzi uko tubyita byo bya mu matwi kugira ngo abantu bashobore kumva ururimi rwabo. Wasaga nambonye ntacyo afite nibyo we ntacyo arafite. Harabibaje uko byagenze bavuga ati se yumva igipolitiki, abantu bakavuga bati ntakizi uko abandi bose bari babishyizemo kandi abantu bamuzi ntabwo bazi ururimi aruzi. Rero nk'uko navuga ibijya gushya birashyuha, yasanga nk'uko byerekana ko nibyo bintu kuvuga ngo reka mugire vuba twigendere. Kandi bavuga abazi bazobere mu bintu byerekeye itumanaho no kuganira n'abandi, ko burya uko byerekana bifata 93% by'ibyiri buvuge. Ubwo bisa naho byerekanye uko biri bugende. Ikindi nabonye cyantangaje sinamwarabibonye mwebwe nuko ubundi iyo inama nka ziriya zirangiye habaho bahura n'abanyamakuru bakababwira ibyavuyemo. Sinzi warigeze ubibona, ariko ntawe nigeze mbona aho bavuga yuko birangiye bavuganye n'abanyamakuru. Wenda nuko hari byari ibintu by'amabanga Justine. Oye, niyo ari amabanga iyo barangije abantu bakababaza bakababwira, ntabwo babwira ibyo bavuganye babwira mu magambo make. Ni nk'ibiriya bavuga muri iriya tangazo risoza inama, ntabwo bavuga ibirenze aho ngaho. Bavuga ibyo bashatse bakareka ibyo badashaka kugira ngo bavuge bati ibi ni ibanga, ariko ubundi uko bigenda ubundi akenshi bibaho.
ikindi gikunda kubaho sinzi warakibonye ikintu cyantangaje ni uko n'iriya tangazo risoza inama nta mikono iriho keka ni wari warabonye iriho imikono wabonye nk'iriya nama yabereye i Kinshasa hamwe na perezida wa Angola na Kagame na Tshisekedi barasinye iriya rero nubwo byanditse ntabwo isinye nabyo bikoreka ikindi kintu bikerekana yuko barangije inama nabonye igihe cyo kugira ngo bayisinye cyangwa nuko basanze wenda ibyo bintu atari ngomba kubikora ariko ubundi uko bigenda ubundi barayisinya itanasinywa n'abaperezida igasinywa n'abaminisitiri bashinzwe ububanyi n'amahanga icyo ni akantu gakomeye tugomba kureba ko muri diplomasi ugomba uturiya tuntu duto nitwogendera kugira ngo dutwereke uko byagenze none se bijyaba bisobanura ubwo ngubwo ko hari ikintu kirimo wagira ngo kintu ukuruntu runtu nibyo niko ntekereza nuko bagomba kuba nta bintu bagezeho bibashimishe kugira ngo bavuge batereka dushyire umukono wacu ibyo rero bikaba nabyo niho ugonda urebe ukavuga uti se niba ari ibintu koko babemo bishime nkuko babivuga kuki batabishyizeho umukono nakubwiraga yuko ataba abaperezida babishyizeho umukono nibura abashinzwe ububanyi n'amahanga bakabishyiraho umukono aho nasomye mu binyamateka bavuga ko byashyizweho umukono ngo na minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga wa Angola ntabwo ariko bigenda rero ibyo bikakwerekana none ko uwo mwuka wari urimo n'uko byavuyemo ikindi cya gatatu ikindi navuga nabonye muri ya komunike nuko twese twari tuzi yuko ko ikibajyanye cyane cyane ari ukugira ngo bunge u Rwanda na Uganda kubera iki urebye iyo batangiye itangazo uravuga ngo nyuma y'inama yabereye i Kinshasa hagati ya perezida Kagame perezida Tshisekedi na perezida wa Angola hana kunya nyuma yuko perezida wa Angola yohereje intumwa idasanzwe kubona na Museveni ngo iyo nama yateguwe muri ubwo buryo byerekana ko ikibazo koko cyaguma kuba icyamukuru cyari kugira ngo barebe ukuntu bakumvikanisha perezida Museveni na perezida Kagame ariko rero iyo urebye muri iriya tangazo harimo ingingo 13 zerekeye iyo nama uko byagenze ikibazo cyerekeye hagati y'u Rwanda na Uganda umwuka uhari biza ku murongo wa cumi mu ngingo 13 ziri muri iryo tangazo ahubwo ikigusetsa ni uko ahubwo ibindi bavuga ikibazo cya Ebola iri muri Congo kiza ku murongo wa gatandatu hanyuma ku murongo wa karindwi hakazaho kwishimira inama yabereye Niami icyo cy'u Rwanda na Uganda bikaza ku murongo wa cumi iyo ni akantu ugomba kureba ukavuga uti se niba ku kibazo kiri cyari gifite ubwo buremere bukomeye kandi twese tubona ko ariyo cyabazanye kujya ku murongo wa cumi mu ngingo 13 zavuzwe nabyo bigatuma wakwibaza koko niba ikibazo cyaragize uruhare rwagombaga kugirwa muri inama abantu bose bari bitezeho cyane ndavuga abanyarwanda cyane cyane abatuye ku mupaka n'abandi bajya kwakira Uganda bavuga turakuramo ikintu gifite akamaro abantu ahubwo bo bari batangiye kuvuga bati Kagame na Museveni umanza biyunze aho rero niho nkubwirira nicyo tatume numva ari ngombwa koko kugira ngo tukire tubirebere hamwe tubisesengure kuko abantu babitekereza barebe nabo bibaze bakurikije ngewe ibingibi ndi mu kubabwira niba koko ibyo bintu byarashobotse ntibyajyaga gushoboka nyuma yaho bikinarangira hari kunyura kugira ngo baduhore imipaka ifunguye ikindi ntaho ubona muri ya mafoto ubona niba barabye amafoto yose naho mbona barimo kuramukanya bakorana mu ntoki uretse ko wenda babikoze imbere ariko ubundi ibintu nk'ibi ngibi iyo habaye ikintu nk'icyo ngicyo urabizi abantu biyunze akunda kujya amafoto abantu barimo kuramukanya barimo guhoberana barimo gutangana kaho ibyo rero ntabwo nabibonye iyo bikaba ari byo bituma ntekereza ko ibyo bintu bitagenze neza ahubwo ikimuri aha mpamvu nyine ni uko bavuga nibyo bishekeje wagira ngo ni ikinamico ryo muri diplomasi bavuga ngo iyo nama yabereye mpuza mu buvandimwe no kumvikana guhagije compréhension parfaite n'ikindi bavuga ku ngingo ya kane bavuga ngo abashefu d'etat
mvuga yuko bazajya bakomeza kugira kuvugana mu buryo butari mu buryarya wareba rero na ukavuga uti ibyo bintu koko sirumvye ibintu ari byo ugasanga ari nk'ikinamico aho rero niho navugiraga yuko ko abatekerezaga ko ibyo bintu havuyemo ikintu gikomeye ntabwo ariko mbibona bitewe n'izi ngingo maze kuvuga urebye uko ko perezida Kagame ya mbere yuko inama natangira yasaga nkaho atabyitayeho kuberako ntabwo tuzi ko atavuga uri muri gipolitiki nta bintu yashyize mu matwi icya kabiri nibyerekeye ko inama irangiye ntabwo abanyaperezida ntabwo bahuye n'abanyamakuru ngo bababwire ibyageze ko ibindi ni ukubera n'uko ukuntu iriya tangazo ryanditse ukareba umwanya bahaye kiriya kibazo kiri hagati y'u Rwanda na Uganda yerekane bakandi kwagira ngo mbaze kuri icyo ngicyo ubwo ndumva aho ngaho ariko ndaje kugira ngo nerekane ko bwana abantu ko ntabona neza ukuntu icyo kibazo cyaba cyaratunganye muri iyo nama mbese twafatamo ko bigomba kuba ntacyo byagezeho niyo mpamvu bakomeje no kugenda banyuranamo ngo barebe uko bahomahoma n'uguhomahoma nibyo n'uguhomahoma ukoresha ijambo ryiza cyane kuko atari ibyo ngibyo haravuyemo ikintu kigaragara ikindi kugira ngo bavuge ko ngo aba perezida bane ngo bavuze ko bagiye gukomeza kugira ngo baje bahura bumvikane barangize ibibazo ukumva ko kubivuga ni nko ntawe ari kwiyerutsa ariko ni mu bibazo diplomatique nta kundi wabivuga agomba guhomahoma nyine ijambo ukoresheje n'iryo ryo meye kigaragara neza nuko nta kundi bavuga ngo batukane nk'abwo ntabwo ariko bigenda ni uburyo bw'ikinyabupfura bati ntuzabari bahari kisegedi nabo uziko nawe yifite ibibazo na perezida ngo kugira ngo bazakomeza wabafashe bazafasha se bati ko bazahura bati ku n'icyo gihe bahuriye ko bagombaga kuba icyo kibazo barakirangije nuko bigaragara nuko njyewe uko mbibona uko mese sengura mbona nta kintu byagezeho gishimishije nta n'imbuto tubona yavuyemo kugeza ubu ngubu hashize iminsi hashize icyumweru cyose urakoze Justine ariko muri ibyo by'ububanyi n'amahanga ndagira ngo nanone tugaruke kuri ibi ngibi byabaye ejo mu Rwanda ugasanga abambasaderi bose basa naho babahindaguye yese byo bahunga nk'umuntu usesengura wabisesengura ute abambasaderi 15 bose kumva babavuyanga nabo bakanyuranamo ese byo ni ibiki urakoze cyane gasubiye naho ni ikintu numva gikomeye cyane tugomba kujya dutekerezaho kikanerekana koko iriya leta yo mu Rwanda aho ishingiye n'iki yimirije imbere icyo yimirije imbere nk'uko nakunze kubivuga ni isura y'u Rwanda hanze nuko igomba kwirinda kuri ubutegetsi pa kurinda igihugu ariko kurinda uko ndavuga ngo ibifaransa n'ikinyarwanda ntabwo ari cyane ishishikaje ntabwo ari abo banyarwanda barimo imbere ahubwo no kugira ngo ubutegetsi burambe iyo ituma nka buriyo urebye bari abantu bashyizeho ndwerekana mbonamo ikintu kirekeye cya mbere harimo ikintu cy'ikimenyane ikintu cye ureba ni ukugira ngo barebe umutekano w'u Rwanda n'ibindi bihugu baturanye ikindi harimo ibintu byo bisa nko gupfusha ubusa nk'uko tujya tubibona ku byerekeye ko isura y'u Rwanda hanze ibindi bisa nabi bitari ikibazo cyayo icya mbere nkuvuze urebye nk'abantu bashyize bahinduye natangira kuri Tanzania dore ko bashyizeyo umuntu wari umusirikare muri leta na general uriya Karamba niyo abantu bibuka neza namenye ko niwe wari ushinzwe kuneka muri ya bataillon yari muri CND akora na Kayongo wari ushinzwe bya gisirikare niwe wari ushinzwe kuneka ubwo niba mushyize hariya urumva ikimujyanyeyo n'umusirikare wari ryo kuneka ntabwo kariyeri diplomatike ntabwo ari muri diplomasi ntabwo ari ibyo ukimujyanye nanone urabumva bigaragara n'ibya gisirikare kugira ngo arebe muri Tanzania ubuntu kubara ko batayizeye cyane kwashobora kuba ari ikintu cyaturukayo ariko bahunga n'ikindi tazi kuri uriya Karamba niwe waherekeje zigeze za misiri bazikura ku murindi bazizana muri CND nibyo uvuga koko nibyo niwe wari ushinzwe ibyo ngibyo bavuga ko ari we wakoze konvoi akaherekeza imodoka yari bitwaye kubigeza hari i Kigali rwose ibyo nibyo urumva rero nyine kuba bamushyize Dar es Salaam nta kindi byerekana ntabwo ari ukugira ngo ajye guteza imbere ngo inyungu z'igihugu
ni inyungu za z'ubutegetsi buriho kugira ngo nyine ashobore abashobore kuneka arebe niba ikintu cyaturuka aho ngaho. Uriya nawe bashyize muri Afurika y'Epfo uriya musore witwa Eugene Kayihura ngo ni umusore nawe yakoze yabari muri ambasade premier secrétaire muri ambasade Washington aha nawe akaba yari maneko ariko ari premier secrétaire hanyuma ngo aratahageze mu Rwanda baramufunga bamufunguye ahubwo bamufungura bamuhemba kujya kuba ambasaderi buri none bamugize muri Afurika y'Epfo bakavuga ko agomba kuba ari afite umubano mwiza na n'umuryango wa perezida na madamu we ukumva nanone kimujyanye ubwo ngubwo ari ukugira ngo nanone akomeze akazi ke na ikindi kidagaragara cyane nk'uko navuga byerekeye ikimenyane urumva kugira ngo zamuke ube premier secrétaire ni umwanya wa gatatu muri diplomasi hari ambasade n'umwanya w'umwanya diplomatique akurikiraho abakonseye ari potentiel conseil usanzwe akurikira abasekretari numva umuntu kuva kuri sekretari ukajya muri prison hanyuma ukavamo ambasaderi urumva nabyo ni ikintu gitangaje nko kuri ari Fred Kalisa nawe umubona uzi ko yigeze gufungwa kubera kunyereza umutungo uzi ko bamufunze ntuza nawe bamufunze yaguma gufungwa imyaka 6 kugeza ari Fred Kalisa se suyu wari muri BCDI Exactement. Ni rwose ni uwo nguwo nyine. Ntabwo yari yumvikanye n'abashakaga amafaranga akavuga ati murashaka gufata amafaranga nta ngurane nibyo baba batireka tukunyuzemo tukwerekesha ubwo rero yageze ngo asaba imbabazi niyo mpamvu yagarutse kwibere. Urumva nyine ukuntu za diplomasi zikorwa. Donc warafunzwe waguhembye kuba noneho umugumye kuba ntuza kuba ambasaderi ukasa nkaho hari ugomba kunyura mbere kugira ngo ube ambasaderi ugomba kunyura aho ngaho premier secrétaire umusekretari bakaba bamugize ambasaderi abamaneko bakaba bashyize ahantu ahariya aho rero nanone bikwereka ikibazo gihari mu byerekeye gushyira ambasaderi donc umuntu bizeye umuntu uzi kuneka ikindi gikomeye cyane mvuga none ni ukuntu za ambasade z'u Rwanda ari nyinshi cyane ambasade zirahenda ubundi ibihugu byinshi cyane bigabanya za ambasade kugira ngo zigabanye ayo mafaranga atangwa kuri za ambasade ukavuga uti u Rwanda uko rungana kugira ngo ugire ambasade eshatu muri mwayo hari ambasade muri Katari muri ntuza Emirat Arabi ni Arabi Saudite Egypte nayo tuyishyiramo ambasade no muri Maroc no muri Maroc ire ndebera ubundi ndebera kugira ngo izo ambasade baho ngaho ukuntu zihenda abana bavuga ko batafite aho bicara mu mashuri abana bicara bageze kuri 95 ubundi muri mategeko ya UNESCO bagomba kuba ari 35 badafite imbaho abana birukanu baraho ngo babatwikira muri za gihura kubera yuko babuzi wabo ariho barara ugaba none ushyize za ambasade zose wibaza ambasade zose urakorera iki aho ngaho nanone ugasanga ari ugupfusha ubusa ariko ngatekereza ko kubashyira hano kugira ngo nyine urumva ntabwo byaba ari ibintu byo kuzana guteza imbere igihugu guteza imbere gushaka umubano nyine n'abo bantu kugira ngo bikaba nk'ibintu byo kwikundanira niba nkundanye na ntuza n'umwami wa Maroc ikize y'ambasade niba shehi wa Qatar aje mu Rwanda ikize y'ambasade urumva ko ibyo bintu byerekeye gutagaguza umutungo w'igihugu atari byo ubundi Egypte ubundi Misiri nibagiwe n'ambasade i Yerusalemu urumva ambasade zose n'ukuntu zihenda kuko buri ambasade ugomba ambasaderi ibiro amamodoka abakozi bahari ukibaza abo bantu bose barakora iki nibagiwe n'ahandi hari Korea y'Epfo hakaba Singapore akaba Japani akaba Bushinwa ariko no muri Afurika umuntu yakwibaza Rwanda rushyira ambasade muri Ghana mu Rwanda simbizi muri Ghana nta nubwo nari numva hari n'ikikora mu Rwanda simbizi wenda nuko ngo buhari abantu bafunguye bariyo urumva bameze imungu na ba Ferdinand niyo bari bona cyo kibajyanye urumva kujyanwa n'abantu bangahe kugira ngo ufungure ambasade koko ibintu dukorana na Ghana ni ibihe ito cyangwa twazakora ni ibihe byazane igihugu kugira ngo dukiri ambasade
izo za Zambia izo za Malawi izo za hehe ubundi urumva byo no gutangaguza umutungo w'igihugu agomba kujya handi hantu mu bikorwa bifitiye abanyarwanda bose akamaro ariko nge nkeka ko ambasade ntabwo zikira ambasade ahubwo zabaye icyo bita za maneko ni ukuvuga ko bavuga bati hari ahantu tuzahaneka gute bagashyiraho umuntu bati na ambasaderi kubera ko ambasaderi aba afite bwa budahangarwa urumva ko ashaka amakuru mu buryo bworoshye nuko bagenda babigenza ngira ngo nibyo kuko ambasade nihushyiraho nihushora gushyiramo ba maneko muri ambasade byo gihe nihari ujura kumushyiraho ukamwita icyo ushatse icyo ari cyo cyose ariko akazi ko ari ukuneka ni ikiringiti nyine cyo kwiyorosa me ugasanga nkuko nakubwiraga icyo bigamije atari guteza imbere inyungu z'u Rwanda ariko guteza imbere inyungu z'ishyaka riri ku butegetsi kuko yuvuze no mu Rwanda ubutegetsi ni ishyaka rimwe ubwo rero nibyo kibazo nanone dufite cyuko turamutse dufite nk'abantu baba inteko ishinga amategeko yagomba kujibaza ati ibingibi se ni ngombwa ntibashobora ko icyo kiba ntibashobora kukibaza ujye wibaza inteko kimaze nacyo gituma kuri twebwe ntitwabisimbuye twebwe tuvugira muri opposition ntitwasimbuye abo bose twasimbuye assemblée nationale ari inteko ishinga amategeko twe dushinzwe bose kugira ngo nibura turabure tubwire leta ko ibyo ntibakora atari byo abandi bo baracecetse nyine nakubwiraga yuko ko ubu ngubu nyine dusa nk'aho ari twebwe dukorera igihugu bagomba kujya baduhemba ariko ntabwo dushaka umushahara kuko twe dushaka gukorera abaturage nibyo navugaga byerekeye umubano w'u Rwanda na Uganda no kugira ngo twatekerezaga ko bagiye gufasha abaturage baje kuko nicyo kiduteye impungenge tukaba tubabajwe n'uko bitashobotse kugira ngo umuturage yongere ajye kwihahira abacuruzaga ku mupaka bongeye bacuruze abajya kwivuza babishobore abashaka no kujya kwiga babe babishobora ariko yoze Justin mbere yo kuturangiza ko ndabona iminota itujyanye mu magambo make hari ikindi kintu cyantangaje ndagira ngo mbwire icyo gitekerezaho umuntu witwa Bosco Ntaganda wumvise ko bamuhannye ibihano bikomeye cyane muri ruya rubanza rwa CPI ariko ngo yaravuze ngo Kabila ngo niwe wamwoherezaga kandi Ntaganda yari umusirikare w'u Rwanda yinjiye mu gisirikare cy'u Rwanda yarwanye yahunze ajya mu Rwanda nk'umunyarwanda gushyiramo Kabila si nka Rugondi hene ni ukuvuga ko Kabila bashaka kumwikiza yagomba kuvuga ati ni Kagame wanyohereje kuko ni umusirikare wa Kagame mu isesengura numvise mbaza n'abantu nyine b'abakongomani tugane bamwe hafi twina ari abantu bishakira Kabila kuko babona Tshisekedi ntacyo arimo gukora byarananiwe bagashaka ukuntu bamukubita Ntugondi ihene akari ubu bashyize imbere ariko rero ngo ntuzanguye imbere ry'umuhini iyo totera isuka biramutse binabaye nta kuntu bitazagera kuri mugenzi we Perezida Kagame me abazungu uko bakora bagenda ibyo bita interative cyangwa bagenda kuri ku murongo we bafitanye ikibazo nawe kubera nyine ko ibintu byose ubu ngubu niwe ubitegeka kandi bazi ko yavuyeho uzi ko nanone mbere yuko ba anajyaho ko hari impaka nyinshi cyane biriho by'Uburayi ngira ngo nantuza na Amerika uzi ko yahinduye nyuma bavuga ko bantuza ko batamushaka noneho akirerutsa nyine bagashaka yumvikana na Tshisekedi ariko bose babona yuko ko agitegeka ubwo rero kandi ntekereza ko igihe akiriho muzi ko hari mirano yari yakoze ikomeye cyane na biriya bihugu bindi bitumvikana na biriya by'Uburayi bazi ko igihe akiriho ko ibintu bizatazashoboka bakaba bashaka kugira ngo barebe ukuntu bamukubita intuzi urwondihe nk'uko nawe bivuga icyo kibazo rero cy'u Rwanda ubu ntabwo wenda ni biterwa nanone abazungu ukuntu bakora bafite plan zabo ko igihe nikigera nanone n'undi bazamushaka uko ndibuka nagira mbibuze hari igihe Mobutu yari agiye kuvaho abohereje ambasaderi bamubwiye bati Mobutu rwose gira vuba uve mu nzira naho ubundi Kinshasa ntabwo iri buhave noneho habwira ambasaderi bari batumye atari kose koko n'imyaka 25 twakoranye twakoranaga na CIA cyane cyo ikibazo cyangora baramubwira bati ibyo byara akazi kararangiye noneho ngatuma noneho uriya Rwanda
kuvugana n'umuntu wo muri CIA aramubwira atari ko se ko muzi ko uriya Kabila Jean Joseph Kabila ko ari umukomunisti kuki mu mugire inshuti baramusubiza aravuga ati ninde wakubwiye ko ari inshuti yacu ibyo rero nyine nuko bikurikirana me ubwo nuko muri plaza abakubanga ko usanga ari we wagomba gutangiriraho ariko nawe igihe bazumvira atagikora akazi cyangwa ibindi nabwo bazamugarukira me nuko nagusobanura kuri icyo kibazo oyo urakoze Justine kuri ibyo bya Mobutu nyina atakambira abanyamerika ndagira ngo nibutse abatwumva ko abazi igifaransa basoma igitabo cyangwa Rwanda kitwa pour qui sonne le glas les derniers jours de Mobutu niho kuvuga bati inzogera y'urupfu iravugira nde iminsi ya nyuma ya Mobutu urakoze rero Justine Bahunga ubwo nzakomeza nje gutumira dusesengura ibyerekeranye n'ubanye n'amahanga ngaho wirirwe urakoze cyane nizeye ko ikiganiro twajyana kiri bugira abantu akamaro bari bumve kurushaho ibibazo biri mu kubera hariya ikindi numva tutavuze Gaspar ayo tutavuze ko bari abantu ziriya za ziriya ngendo za Museveni muri Tanzania no muri Kenya no muri Kenya muri Tanzania numva naho umuntu yakuvuha akantu gatoya nuko uziko buryo ubundi uziko perezida w'u Rwanda ariwe wari perezida wa community East African community uziko itagikuru ubu ngubu nyine kubera ko ariwe ubishinzwe ngo nkatekereza ko barimo kumvikana barimo kugira ngo nibura ibyo bashaka gukora babikore badategereje yuko bazi neza kuri ataza perezida Kagame atazabahamagara bakaba bagira ngo bumvikane icyo ni cya mbere icya kabiri nuko ntekereza ko Museveni arimo kubasobanurira agenda basobanurira ibyabaye muri ya nama yabereye muri Angola uko byagenze ikindi cya gatatu nashaka kuvuga nuko byantangaje Museveni agiye i Dar es Salaam ukuntu disikuru ye yavuze muri Tanzania yakiriwe na mugenzi we arivuga ati naje imaka naje muri Polonye naje ati nkuko abantu baje imaka andi njyewe naje muri Tanzania naje ni imaka yanjye Polonye naje yanjye aravuga ko yaraje gusenga se oya kuko abantu ntuza ko ari ahantu niwe ni mu rugo iwe na ahantu nyine nkuko abantu baje Roma ahantu nisanga ahantu kuri jewe ni nko kujya imaka ubwo n'ahantu hakomeye cyane kuri wowe n'ahantu umva iyo wageze uburi nko mu ijuru abantu icyo kibajyana yo okay ati imaka avuga no mu giswahili gusa yavuze igiswahili gusa nawe yageze avuga ibyongereza avuga mu giswahili ati ubundi imaka ubwo bikwerekana none bikwerekanye n'iyo mibani hari bavuga umubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu ibyo nabyo birakwereka umwuka uhari nibyo nagira ngo n'abantu bumve nabo uwo mwuka uhari hagati y'u Rwanda ntuza n'ibihugu baturanye hagati ya Uganda n'ibyo bihugu baturanye ugerane muri iki gihe hari ibibazo hagati y'abahugu byombi oya Museveni birumvikana yagiye imaka kuko Tanzania niyo yize niyo yamufashije niyo yarerewe buriya bwose iyo hataba Tanzania ntabari perezida wara urabisobanuye rwose urabisobanuye nibyo ngiye ibintu byatumye ko we ari muri pèlerinage yagiye muri Tanzania muri pèlerinage ye yo muri Tanzania ariko umva ko icyo bivuganye n'icyashaka kuvuganya okay urakoze rero wahunga Justine nawe urakoze cyane